kubera ku cyuma wenda hari amakuru yatohoje akanatangaza hakaba ari abantu bitaguye neza ese abo bantu bagomba kwishyira mu nyungu z'igihugu cyose ku buryo bituma igihugu gifata isura mbi kubera ko hari umuntu wavuzweho ibintu cyangwa bavuze inkuru akumva bitamunyuze noneho wenda kuko afite uburyo aca hirya no hino umuntu bakamufunga donc hari ibintu saba abayobozi b'igihugu cyacu bari bakwiye kutemera kugwa mu mitego y'abantu bigize banyira ndabizi n'abanyira narabibonye ariko ibitekerezo byubaka niba igitekerezo cy'umuntu atari kibi kibukaba kinyuranye n'icyawe nta mpamvu yo kukimuhora impinduka rero dukeneye n'izo igihugu kigenda ku mategeko nuko habura amategeko atuma abantu batarengera ngo bahungabanye umutekano w'igihugu bahunganye umudendezo w'abanyagihugu ariko abane amategeko atuma wa muntu atanga igitekerezo cye karasira n'abatangira igitekerezo cyo kuvuga ati ngiyewe kwera amateka mabi nanyuzemo nyumva ntashobora kurongora umunyarwanda akazi miliyoni 12 z'abanyarwanda ntabwo dushobora gutekereza kimwe n'abantu mu rugo ari bane batanu batandatu ntabwo ashobora guhuza ibitekerezo hanzwe rero kuvuga igihugu cyose ntabwo duhuza ibitekerezo twubahane mu bitekerezo binyuranye dufite ariko ibitekerezo byubaka igihugu cyacu kandi nukuri ndakubwira ibyo bintu mbona amafaranga ya Medevale ukabura yigurishije harya mu gutri mu miyoborere myiza oya abantu mu nzego zihabanze barato ibintu hasi hariya bimwe bikabije ntabwo rero nibi nzego zihasi hari ibintu birimo bipfa hama bahejuru hariya bakaribera bakabyihorera izo ngaruka zose umucamanza ntabwo zireye byavuze ati yaramumugaje ntacyo ariko yari mu kazi gusa iyo ngira mbere ko ari miyoborere myiza dufite ubura umucamanza atanze kugira urubi ntakurikije amategeko ashwi agiye mu maranga mutima kuko iyo njye nta maranga mutima ntabwo ari itegeko yakurikije kurikije amaranga mutima executive nawe mu kwisobanura ati abaturage barananiranye niba utazi kuyora abaturage akora kunaniye egura wifata ikibando mu gikorwa umuturage ikibando ntabwo abanyarwanda mu Rwanda rw'umunsi muri iki gisekuru ntabwo abanyarwanda bibuzwe inkoni ntabwo ikiboko cyaracyo cyaracyo hajize igihe kinini cyane ntabwo umuso bwa munyarwanda kunaningura umuyobozi kiboko ntabwo bibo amukambwe ngo dufite imyoborere myiza no ntayo imavu uvuga ko tubeshya nuvuga ngo abo batwakiraga abakadiri babo n'abaki ni ibintu by'ibimenyetso cyangwa nge nahagazeho narebye batubwiraga yuko hajyari imana yari yazanye umuganda wo koroniza bakatubwira yuko yari yazanye animasiyo yigira umwami bakatubwira yuko ibintu byo kwishyura za elegitoro ntake amazi n'umuriro ari ibintu duhabwa biri na tireri ariko ngira ngo umumenyeshe yuko uwababitubwiraga ubu barumve ubwabo bamenya barakoze nibyo abatavuga rumwe n'ubutetsi bamwe harabo hari ibyo bavuga nkanabyumva koko kubera ko ubutetsi bwacu ntabwo ari butagatifu ariko hari n'amakosa menshi bakora cyane cyane icyo bita manke de organisation ntabwo bashaka kwiyoruganiza ntibashobora kwitangaho ibitambo hari ibintu byinshi badashobora wenda FPU yakoze igitirugamba ku FPR ya sensibilisation kugira ngo abanyarwanda bari bafite ibibazo abana babo batanga inka batanga ibintu binyuranye mu gihe akurura yishyira yamara kuba yariye yujuje umudigi we ari gusuragura agahita yumva yuko ubuzima bwarangiye nta bitambo yatanga cyangwa ngo aharanira impinduka kuko ko jyewe si ubwa mbere banyandikaho inyandiko nk'izo hari igihe bigeze ku nyandiko bashushanyije ngo ndi umunywari umugi ndi kumwe ngo na David Himbara icyo kinyamakuru ni rushyashya sishobora gutuma utwe rero utuma rushyashya kuko rushyashya y'akano kanya ntawe itandukaniye n'ikinyamakuru bitaga kangura cyangeze hasanye cyatotezaga abantu bose batavuga rumwe n'ubutegetsi gendera mu mategeko ati jya muri sosho umvikana nabo ati genda ukubita ibipfukamiro hari irusoro cyangwa ushaka ibipfukamiro wiyemeze ko nta kijambo uzongera kuvuga bijyanye n'ibintu bya politiki ibyo byose birahita bikuvaho urumva rero kugeza ubu ni murungabangaba no gutegura ibaruwa byananiye bampaye iminsi idashoboka abo nagombaga kujyaho bafite ibitekerezo bitandukanye bamwe ku mategeko atabaho ari FPR yonyine yiberaho yuko iyo ukubise ibipfukamiro muri FPR ugasaba imbabazi aribwo bakubabarira ba mu ngero nyinshi bambwira bitwa ba Bukamani n'abitwa ba Bukanani n'abitwa abandi bagiye bakora amakosa bakababarirwa atari uko batari abanyamakosa ahubwo ari uko bakubise ibipfukamiro ubwo rero kugeza ubu ndatekereza ni murungabangaba ariko uko bizamera kose bazafata umwanzuro bashaka kuko bigaragara yuko ari intambwe
ni step by step ni intambwe ku ntambwe ni umushinga byagaragaye ko harimo bamuriki wabitangaje cy'ubwa mbere bamuriki atangaje ikintu ku munyarwanda kikaba ari kibi twibukiranye ko honorable bamuriki kuvuga kuri Kizito yafashwe buke Kizito yapfuye none kuvuga kuri Karasira yuko avana ingingo yakoresheje zikajya no mu iretere ibaza kara ibaza ibisobanuro ariko bakoreje ingingo za bamuriki nta gitangazo yo kwejeje ubundi ngomba kwirukanwa ariko nina nirukanwa gye nzagenda gitware na Yesu Kristo niko yagiye yagiye mu bafarizayi yashoboraga kubitifukanero ba Pilato. Abantu bazasubiranamo kubera bahinduye ingingo y'izana n'imwe usange mu butegetsi barafunganye abari abategetsi barahirikanye abayobozi bakuru babajyanye magereza bamwe barabishe bamwe barabamenesheze kubera guhindagura ingingo y'izana n'imwe ingaruka zizabaho ni nyinshi cyane yateze n'ingaruka nyinshi cyane harimo gusigasira uburenganzira bwa kiremwa muntu ariko ubu nta burenganzira bwa kiremwa muntu busigasirirwamo ibyo byose uburenganzira bwa kiremwa muntu bugiye guhonyorwa ibyo badashoboye se bajya babikora kandi nibyo aba banenga basingiraho aba banenga nabo bashoboye gukora ibyo ngibyo bityo rero tabasire bashira agapira hasi twiyubakira urwatu byaye bave mu kunenga. Ndo yangu vijia gato ya kuchi jenda nye ni ita uzu mnye makure ya vuzi hanu mbujo kure mruguwa nda njirangu tutire nge jije ita uzu na mateka niwa ujari jizenu kuwa na mateka uyu munsi na muntu wafungwa ngo akorerwe iyicwa rwozo yego kuri uwari mukore yego kuri cyane ari kese zaje zigaragara aho abantu bakubiswe bimwe twagiye tubitangaza no mu itangaza makuru abagiye bafatwa yaba inzego zibanze yaba inzego zishinzwe gufata icyo gikorwa gikozwe nta muntu umwe wagikora ngo abikire narakurikirana ni ikintu gikomeyeho cyane kasho zisurwa na komisiyo y'uburenganzira bw'ikiremwa muntu mu Rwanda abanyamakuru bavugana na bafungwa ndetse n'ubushinjacyaha ntibushobora kwakira umuntu ubona ko yakorewe iyicwa rwose ariko nk'uko prosecutor general yavuze umuntu uburana ntaho adatera imigeri rero ubundi sinzi niba hari abakurikiye hari uwakurikiranwaga gusaba ruswa y'igitsina twafatiye mu gikorwa ari mu buriri yambaye ubusa n'ibimenyetso birafatwa none ageze mu bushinjacyaha buri umujyana mu rukiko ageze mu rukiko atiribu yaramfashe irankubita inyamura imyenda ishyira ku buriri na victim ikiza nuko n'abacamanza arabibonaga ko naba bashyira mu gaciro basanga nta shingiro bifite hari benshi rero bitwaza ibyo kugira ngo barebe niba bakira icyaha bakurikiranwaho ariko ndagira ngo mbizeze ko ikintu cyica rwozo ntabwo ari uburyo uyu munsi dushobora gukoresha kugira ngo tubone amakuru cyangwa dukurikirane umuntu icyaha barafinda bashobora no kumufata nk'umunyacyaha kuko ari ibintu yavugaga ubona ko biganisha ku byaha ariko tumufashe tutangiye kumubaza tubona ko afite ibibazo mu mutwe ko habura ko atari ibyo avuga ubona ko hari ikibazo kirimo twifashisha ibitaro bishinzwe gusuzuma indwara zo mu mutwe agezeyo baramwakira baramusuzuma batubwira ko koko afite ikibazo kigendanye n'indwara yo mu mutwe amara y'igihe RIB ni ikigo cy'igihugu gishinzwe ubugenzacyaha ntabwo akavuza amagambo nk'ariya yuzuyemo
ipfobya yuzuyemo kwangiza uburenganzira bw'ikiremwa muntu yuzuyemo agasuzuguro gakabije kuko ndabivuga muri aya magambo haraho yageze aravuga ngo barasinda uri yasumu iyo nteruro byonyine iraremere arongera avuga ngo abantu ngo bajye kumuinterview ngo bameze nk'abashinyagura ibegeroma nk'umuntu wese watekereza icyo kintu w'umunyarwanduzi politiki y'urwanduzi barasinda kuva yamubona atangira yagerwaho asuzugurwa karakageni mu rwego rw'inkoranyambaga z'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se rw'itangazamakuru ry'u Rwanda ibu ni ikigo cy'igihugu gishinzwe ubugenzacyaha ntabwo akavuza amagambo nk'ariya yuzuyemo ipfobya yuzuyemo kwangiza uburenganzira bw'ikiremwa muntu yuzuyemo agasuzuguro gakabije kuko ndabivuga muri aya magambo haraho yageze aravuga ngo barasinda uri yasumu iyo nteruro byonyine iraremere arongera avuga ngo abantu ngo bajye kumuinterview ngo bameze nk'abashinyagura ibegeroma nk'umuntu wese watekereza icyo kintu w'umunyarwanduzi politiki y'urwanduzi barasinda kuva yamubona atangira yagerwaho asuzugurwa karakageni mu rwego rw'inkoranyambaga z'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se rw'itangazamakuru ry'u Rwanda niyo mpamvu kubwira ngo twebwe tubafata nk'abantu b'abanyabyaha kuko ibintu bakoze nibuka neza bwa mbere icya mbere babanje kwangiza uburenganzira bwa perezida Barasinda Sekou Fred ubwo bamufataga mu buryo butanyuranyije butemewe n'amategeko bitari no mu nshingano zabo icyakoze cyagaragara nimba urwego rushinzwe ubugenzacyaha baba barize ibintu byerekeranye n'ubuvuzi cyangwa se muri bo harimo abadokiteri bakabaye barakoze biriya bintu ariko tuzi ko inshingano zabo ari abanyamategeko ntabwo umunyamategeko akwiye kujya kwivanga mu bibazo biri impuza by'ubuvuzi n'ibyo.